Mwiriwe neza abakunzi ba John Lee Crypto Update, nishimiye kubasuhuza kandi rwose ndabakunda cyane, niyo mpamvu mba nifuza kubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye bijyanye no gukora amafaranga online. Iyi mureba hano kuri screen yanyu ni iyo bita Macadam ndetse n'izindi app nyinshi zitandukanye ujya kudownloadinga bakakubwira gutya, biba bishatse kuvuga ko ziba zitaboneka mu gihugu cyawe. Ni ukuvuga ngo Play Store ntago iba izifite mu gihugu cyawe ku buryo ushobora kuyidownloadinga ukayishyira muri telefone yawe. Ibi bikunda kuba kuri application nyinshi dukoreramo amafaranga, ariko hari uburyo bwinshi butandukanye umuntu ashobora gukoresha kugira ngo abashe kudownloadinga iyo application. Urabona ko hano ngiye kuyidownloadinga ariko bambwira ko ntago iri mu gihugu cyanjye cyangwa se ntago iboneka kuri Play Store bitewe n'ahantu ndi. Cyane cyane nk'abari mu Rwanda, mu Burundi ndetse n'ibindi bihugu byose hafi byose byo muri Afurika, kudownloadinga iyi application bita Macadam ntago bikunda. Iyi application bita Macadam ni application iguhembera kugenda. Ni ukuvuga ngo kuba uyifite muri telefone yawe ugakora urugendo, ibara izo step zose wagiye utera, izo ntambwe zose wateye, hanyuma ikaguha icyo bita coin, izo coin ukazazihinduramo ama USDT cyangwa se amafaranga. Muri aka kanya ngiye kubereka uburyo ki ushobora kudownloadinga iyi application nubwo biba bigaragaza ko itaboneka mu gihugu cyawe, ariko hari uburyo ushobora kuyidownloadinga ukoresheje Play Store n'ubundi nk'uko dusanzwe tudownloadinga izindi application zitandukanye, ariko tukadownloadinga izi application zitaboneka mu gihugu cyacu. Uburyo tugiye gukoresha iyo bita VPN. Iyo VPN tugiye kuyidownloadinga, turajya kuri browser yacu, ukimara kugera kuri browser yacu, wowe icyo uri bukore urahita ukanda hano n'ubundi ukanda ugiye aho ukanda n'ubundi ugiye kudownloadinga cyangwa se gushakisha. Yes, noneho ukimara kuhakanda urahita wandikamo Panda VPN. Yes, urandikamo Panda VPN nk'uko uri kubibona hano, iyi Panda VPN. Ukimara kuyikanda rero, wowe urahita uhitamo iyi uri kubona hano, urahita uhitamo iyi ngiyi uri kubona hano iri hejuru, iyi ngiyi bavuga ko ari VPN ushobora kudownloadinga kuri computer, iPhone, iPad, Android ndetse n'izindi. Yes, wowe rero icyo ugiye gukora urahita ukanda hano, ukimara gukanda kuri iyo Panda VPN aho hejuru, urahita ubona ko hano bari kukubwira ngo downloadinga Panda VPN muri Android yawe. Wowe icyo uri bukore urazamura gutya, hanyuma ukande hano hasi, hano handitse ngo Google Play. Google Play niho ugiye gukanda kugira ngo uyidownloadinge. Yes, ndahita mpakanda bahite banjyana kuri Google Play. Yes, noneho uhita ukanda hano handitse ngo install. Ukimara kujya muri telefone yawe urahita ukanda kuri open. Reka tuyinstalle. Yes, urabona ko Panda VPN iri kujya muri telefoni yacu. Ikimara kuzura bahita baduha uburyo bwo kuyinjiza muri telefoni kugira ngo dutangire kuyikoresha. Yes, urabona ko imaze kwiyinstalla. Wowe icyo uri bukore rero urahita uza ukanda hano kuri open, urahita ugera muri Panda nyirizina. Noneho icyo wowe icyo uri bukore, urabona ko hano hasi hari uburyo bwo gukoresha VPN. Wowe icyo uri bukore uhita ukanda hano handitse ngo swipe, hano aka kantu uragaswipinga ukazamura gutya. Cyangwa se urahita ukanda ahangaha hano hasi hari igihugu, hano hasi urabona ko harimo igihugu cya Germany. Ni ukuvuga ngo urahakanda ukoresha ibihugu biri nko muri Amerika cyangwa mu Bufaransa cyangwa se mu Bwongereza, urabona ko hari Germany, izi zose ushobora kuzikoresha kugira ngo udownloadinge application zananiranye. Yes, njye rero nkunda iyi Germany, Germany niyo nkunda. Noneho ukimara kuyikanda urahita ukanda hano kuri OK. Yes, ukimara gukanda kuri OK irahita iba connected. Yes, urabona ko ibaye connected. Bivuze iki rero? Bivuze kugira ngo udownloadinge application urahita uva muri Panda VPN. Usubire muri Chrome hahandi, turahita dushakishamo iyo bita Macadam. Urandikamo Macadam nk'uko byanditse, Macadam Mulch gutya, wandikamo Macadam Mulch. Ukimara gukanda urahita uyibona hano. Urabona ko Macadam hano irimo. Bari kugusaba gukanda hano kugira ngo winstalle cyangwa se uyidownloadinge. Urakanda kuri install. Yes, urabona ko Macadam yacu yageze muri telefoni. Ubwo rero kugira ngo utangire kuyikoresha ya VPN, urahita usubira inyuma ugende uyikureho. Ni ukuvuga ngo VPN urongera uyifunge kugira ngo ubashe noneho gufungura account muri Macadam. Macadam ni application iguhembera kugenda cyangwa se intambwe wateye ikaguha amafaranga. Reka tujye kuri Panda. Ndayikandaho Panda VPN. Kugira ngo uyikureho idakomeza gukora, urakanda kuri aka kantu aka ngaka, ukamanure hasi gutya. Yes, urabona ko VPN yahise ivaho. Iyo kazamuye iba iri connected, uri kubibona ko iri kwiconnecta. None iyo kamanuye iba ifunze. Bivuze ko niba ushaka kuyifunga ugomba kukamanura, washaka kuyifungura ukakazamura. Yes, ubwo rero ubwo tumaze kuyifunga, reka noneho tujye gufungura account muri Macadam. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo uzajye ubona video zose nshyira kuri iyi channel. Yes, turaplayinga Macadam. Nitumara guplayinga Macadam, dutegerezeho gato, urahita ugera kuri iyi dashboard imeze gutya, aho bari bugusabe gukanda hano kuri continue. Ukimara kuhakanda urahita ushyira hariya, barakubaza igihugu uherereyemo. Wowe urashyiramo igihugu ukurikije aho uherereye. Hariya urakanda kuri kariya kantu k'umukara kamanuka, yego kariya. Noneho bahita bakwereka ibihugu. Wowe urahitamo United State, niyo mpitamo kubera ko niyo mba mbona nziza, ariko nawe ushobora guhitamo iyo ubonye iri yose. Reka mpitemo United State, mpite nkanda kuri continue. Nkimara gukanda kuri continue, barahita bambwira gusigninga cyangwa se kwiyandikisha. Ndakanda kuri sign in with Google, niyo iba yoroshye ku buryo uhita igera muri application neza bitakugoye. Yes, hano rero ahangaha urabanza ukande hano haze. Hano bari kukubwira ko ugomba gufungura nyine kugira ngo ujye ubasha kubara intambwe zawe. Hano rero urahakanda hajyemo akantu k'akavi. Kakimara kujyamo uhita ukanda hano kuri continue, wemeze allow. Yes, uremeza allow. Aho bakwereka hose allow, uremeza allow. Ugera hano bahita bakubwira kuyihuza na Google Fit, noneho ugahita ukanda hano handitse ngo authorize. Ukimara gukanda kuri authorize bahita utegerezaho gato, noneho uhita ukanda hano hasi handitse ngo continue. Yes, ukimara gukanda hano kuri continue, ukurikire step by step. Urabona ko tugeze muri dashboard, aho bahita baguha bonus ya coin 100. Izi coin 100 nizo baguha ukiyandikisha. Urahita ukanda hano kuri profile. Hano kuri profile numara kuhakanda, urahita ukanda hano kuri aka kantu ka setting, kano kantu kari hejuru iburyo aka ngaka. Ukimara kugakandaho uramanuka hano hasi handitse ngo add referral code, urakanda. Urabona ko baguha amasaha 48. Aha rero niho uri bushyire code uri bubone muri description y'iyi video kugira ngo ubashe gutangirana na point 1000. Uraza iyo code urayishyiramo, ni iyi ngiyi iri muri screen. Iyo code ukimara kuyishyiramo barahita baguha coin 1000 bitarenze amasaha 48. Ni ukuvuga ngo iminsi 2 nibwo iyi code iba irangiye. Ni ukuvuga ngo niba ushaka gutangira n'igihumbi cya bonus ugomba gushyiramo iyi code. Urayandikamo. Ukimara kuhakanda barahita bakwereka uburyo wandikamo. Noneho wowe kugira ngo uhindure inyuguti nkuru urahita ukanda kuri aka kantu kugira ngo uzandikemo neza nk'uko bazigusabye, nk'uko iyo code imeze. Urazandikamo neza nk'uko iyo code imeze, noneho wandikemo code. Kuyandikamo kubera ko niba bakubwiye inyuguti nini ni inyuguti nini. Ubundi ukimara kuyandikamo wowe urahita ukanda. Ukimara kwandikamo code urahita ukanda kuri aka gaflèche. Aka gaflèche uragakandaho, bahita bakwereka ko coin zawe zaje. Wowe urakanda hano kuri later, noneho coin zawe ziraba zageze muri Macadam yawe. Urabona ko zibaye coin 1100. Yes, izi ni coin 1100 bitewe n'uko wakoresheje referral code. Izo coin zihwanye na 0.5. Yes, reka ntere step, ntere intambwe, ubundi nze mbere ku buryo ki umuntu ahita azamura coin zikajya kuri balance. Yes, ubu umaze gutera intambwe. Urabona ko umaze gutera intambwe 15,436. Noneho wowe icyo uri bukore kugira ngo zijye kuri balance, urahita ukanda hano validate. Kano kantu uragatambitsa ukageze iburyo, kano kantu k'umuhondo urakageza hano iburyo, urakatambika gutya, tegerezeho gato. Coin zawe urabona ko zihise zizamuka, coin zihita zizamuka, coin 70 na bonus bigahwana n'135. Izi coin zihuye na za ntambwe 15,436. None urabona ko kuri balance hahise hajyaho 1200. Urabona ko iyi application iroroshye kuyikoresha, kandi bitewe n'uko ugenda coin zawe zigenda ziyongera kugeza igihe ufite minimum yo kubikuza. Yes, hano urabona ko bitewe n'uko nateye intambwe zihwanye na coin 9000, urabona ko ngomba kuyikanda hano hasi kuri claim kugira ngo mbone reward. Yes, utakanda ubundi ukabona reward. Ikindi, urabona ko hano hari uburyo bwinshi bwo gukorera amafaranga bwatuma ubasha kuzuza minimum yo kubikuza. Iyo ukoresha iyi application iminsi 7, baguha coin 100. Hano harimo uburyo bwinshi bwo gukorera amafaranga. Bumwe nzagenda mubereka gake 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 kugeza ubwo iyi application tumenye kuyikoresha neza, tukayibyaza umusaruro. Yes, ubwo rero ni ukuvuga ngo tugiye gukora uko dushoboye kose dukoreshe iyi application. Ni ugukora task yo kugenda, izindi task zigiye zirimo zose nzagenda nzibaha uko iminsi igenda yicuma. Iyi video yagaragazaga uburyo bwo kwiyandikisha muri application ndetse n'uburyo bwo gukora task yo kugenda. Ni ukugenda ubundi ukaza ukavalidatinga, coin zawe zikajya kuri balance hejuru. Video ikurikira nzabereka uburyo ki umuntu ashobora kubikuza izi coin akazikuramo amafaranga akagera kuri PayPal account. Nzabaha video igaragaza uko wafungura account muri PayPal, ariko nimube mukora izi task, mukore task yo kugenda, izi coin muzivalidating. Ndizera ko muri bukomeze kugubwa neza. Rero ndabakunda cyane.